n'ibihugu rwose byanze kuva ku Burusiya. Ariko Amerika iri gukoresha ibifaranga byinshi ifite igashaka ku ibyo bihugu kubiteranya n'u Burusiya. Buriya Kazakhstani not Azerbaijan, Armenia, niyo navugaga Armenia. Amerika yashatse kubateranya inyuze muri iki gihugu Putin aherukamo Azerbaijan. Sibyo? Bafitanye ikibazo na Armenia. None Amerika igaca muri Armenia kugira ngo iyereke kirengana kandi Burusiya ari cyo bwagakoze noneho bayoboka Amerika. Na Kazakhstani nubireba urasanga ni deal zigamije kuyomora ku Burusiya. Waba utekereza kubaka inzu nziza I Kigali cyangwa ahandi mu Rwanda? Abantu benshi bari mu nzu mbi cyangwa baracyakodesha kuko batamenye ko hari abahanga babafasha kubaka kandi mu buryo buhendutse. Abankubwira ni Gema Engineering Services Company Limited. Batanga serivisi zirimo gukora pura z'inzu, bagushakira ibyangombwa byo kubaka, bubaka inzu z'ubwoko bwose, batanga ubujyanama mu myubakire, batanga ubujyanama mu kugura ibibanza. Wanamenya ko iyo mugiranye amasezerano ko bazakubakira bakanagushakira ibyangombwa ugabanyirizwa 50%. Bahamagare cyangwa ubandikire kuri 078 77 46 87. Ndagusuhuje ndakwifuriza ibihe byiza wowe tubanye dukomeje kubana kandi tunabigushimira cyane ko dukurikira nitwa Jean de Dieu Ntakiruta Imana kuri uyu muyoboro witwa Nkuye mu Rugeyo Ive Official niho turi nk'ibisanzwe no muri tujye kuganira makuru anyuranye aba ariho ndi kumwe na Ive nawe Ive ndagusuhuje ndakwikirije urakoze cyane kunsuhuza no kumpikaze suhuza abantu badukurikiye tunabashimire ko twabanye na nagutanga imbisegureho ku kiganiro nabasezeranyije ko tubagezaho none twagize akabazo kari tekinike twaguze ibikoresho bimwe mu byo tutari dufite biza tubigura hari ibindi bikenerwa bitari kumwe nabyo ariko byaje rwose ejo nta rwitwazo mfite twahise tubigura nabyo mumbabari nababwiye ngo birahari nari mbyiringiye uburyo bw'ibindi byari bikozwe ndetse rwose n'ibikunde ejo twagiheraho tutagiheraho cyaba icya kabiri ni ya content y'urwandiko n'ubundi n'urwandiko nari nabibasezeranyije ejo ndiseguye kandi ubwo muranambabariye kwanza yego niko bimeze buri ibyuma cyangwa sinetse ngiye kongeraho ngo byaba abandi ibyuma ibi ngibi by'ikoranabuhanga dukoresha hari igihe ugira gutyo ukabuzi ko biri buze kugenda gutyo ugasanga bigenze gutyo bigasaba kubanza kugira gutyo urumva kari gashya kandi akantu gashya ni nk'uko wagura telefone nshya ibi kumwe na shitaja yayo rero akantu waguze ari gashya utaguze second hand biba biri kumwe ibyo twabyitayeho kuko kamwe mu dukoresho ntari bubabwire nyine dukenera ni gashya twari dufite kari mu ipaki ubwo rero twarebyemo turakabura twarakajugunye niba byaragize bite ntabwo tubizi ariko so far biroroshye Kigali byaroroshye na feri toka ejo rwose nimubona byaje mumenye ngo byakunze sorry mbere yo kugira ngo tuganire ku makuru ari kuvugwa mu Burusiya no muri Ukraine n'ahandi bafite aho bahuriye nabo nabonye uyu munsi habaye amatora y'abasenateri mu Rwanda twamaze kumenya hakiri kare rwose mu masaha 7:00 n'igice 8:00 z'amanywa nibwo twamenye uwa mbere w'inkwakuzi mu mujyi wa Kigali Esperance Nyirasafari n'undi yarasanzwe mu nteko ishinga amategeko ariko muhundi umuyobozi wungirije wa Sena yego ubwo yari arimo gutyo gusa nta byinshi navuga na bivugaho Sena ni urwego ruri mu zikomeye zitwaye igihugu ngo tugarantisa checks and balance ntabwo abasenateri bose batorwa umunsi umwe n'ejo bizakomeza ndetse na nyuma bizagenda bikomeza niko amategeko abigena ntabwo sena kuko iyo buriya uko inteko yeguzwa sinimba abantu babizi buriya nta muntu umwe ufite uburenganzira n'ubushobozi bwo kweguza sena yego igihugu buriya kigomba kubaho gifite sena yego ariko abasenateri ntibagiraho rimwe ntibanaviraho rimwe bose ibyo abantu bagomba kubimenya uyu Nyirasafari Esperance watowe abasenateri ntibagiraho rimwe gute se buriya hari abatorwa ndagwa nk'urugero muri sena harimo abasenateri babiri sibibanza mu Rwanda tugira abasenateri 26 niba nibeshye harimo babiri batorwa mu makaminuza umwe uva mu mashuri makuru na kaminuza bya leta
n'undi umwe uva mu mashuri makuru na kaminuza byigenga. Hari abasenateri bashyirwaho n'umukuru w'igihugu niba ntibeshye bane ifunatu batandatu nabwo imibare nyibuka neza mperuka kubisoma kera kubikurikirana. Hari abashyirwaho n'ihuriro ry'imitwe ya politiki, hari n'abatorwa mu buryo kuko amatora y'abasenateri aba mu buryo buziguye batorwa n'abagize za njyanama z'uturere mu mirenge sinibuka. Hari nabyo byabaye mahuriro ya njyanama ni 12 nabo ni 12 bose hamwe basenateri bakaba bo 26 ariko mu bo perezida yemerewe gushyiramo ndibwira ko mu kiciro cya mbere ashobora gushyiramo bane banze yemerewe 8 n'8 none nyuma akazashyiramo bane ntabwo bagiramo umunsi umwe ningiraho mbusanye ku mibare mu mbabarira ariko uko mbibabwiye niko bajyaho torwa na kaminuza za leta zigenga shyirwa n'umukuru w'igihugu huriro ry'imitwe ya politike n'abajyanama. Uyu rero Nyirasafari akaba umuntu watoriwe muri Kigali kubanza yinjira muri sena yaratoriwe mu ntara y'Iburengerazuba se kuverifiye nimba mbyibuka neza ibintu bimwe nimbivuga nkabivanga mujye mubyihanganira bimwe ndacyari mushya uko mubizi ndi mushyashya muri Amerika musino wa gatatu muhungu mubana muhungu tubana ariko icyo wavuga ukamenya ko ni n'umunyamugisha cyane uyu mubyeyi ko numwe mu bantu bitabiriye ya nama yari koroje y'abakono yarayitabiriye ariko amakuru akavuga ko umutima wa mukomanze hakiri kara ariko ibi bintu biri kubera ha ibi bintu bivugirwa ha ko numva byegera uruhuru kababwa arasohoka abwira shoferi ati imodoka uribuka Freya yari ifunze yego ati wakuramo se ngaho kandagiraho gato hasi yabanje akandagiraho izimwe matakandagira yego akuramo gake ati ngahatsa noneho inzira igi Kigali urayibuka ati tumanuke biri kubera imusanzu hanze bitoroshye yari mu basabye imbabazi baranazihabwa hari abandi byasabye ko bava mu nshingano zabo ukabona ko bifitanye isano n'abandi basabye imbabazi bakazitegereza ariko nabo bakazihabwa u Rwanda n'igihugu cy'imbabazi. Uyu tumugarutseho atari uko ari icyo kiganiro gusa nuko twagira ngo tubabwire ko ari tuganira amakuru hanirika niwe wa mbere wamenyekanye nyine ko yinjiye tuganira amakuru amategeko nk'umusenateri uyu yanabaye akoze imirimo myinshi kugira ngo mu nteko ishinga amategeko yinjiye muri 2019 niba nibuka neza avuye muri mini sports icyo gihe sinzi ariko yitwaga sinibuka igihe yahinduriwe izina ministeri ya siporo yabaye muri za mije profe yabaye muri mu kazi mu tuzi twinshi mu myanya myinshi mu myanya myinshi mu mirimo yanjye ko mu myanya simbikunda kuba mu myanya simbikunda ntaho bitaniye no kujya ku ishuri kuba mu mwanya wawe wa munyine ukanawubamo ko après oya inshingano yabaye mu nshingano nibura basi ko mu nshingano ariko kuba mu mwanya uza abantu ba mu myanya uko nari benshi za abantu bajya ku ishuri uko nari benshi ni benshi cyane ariko fend off ibintu bikaba ibindi ariko bagagataho ngaho nka clarification kuki bavugaga kuba batagiraho rimwe no banavireho rimwe bagira manda ariko amfete igihe batangirira inshingano birava muri procedure nk'izi z'amatora bashyirwaho na perezida wa Repubulika n'abatorwa n'ibigo n'amashuri makuru n'ibindi ariko kugira ngo batangire inshingano banazisoze ni manda ni manda y'inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite ndetse n'uwo basenateri ndakumenyesha ko nk'ubu mu gihe tutari dufite inteko sibyo ni manda ariko ubanza abasenateri n'ubu barahari bari mu kazi abasenateri barahari n'ubu bari mu kazi nabikurikiye ejo umunyamabanga ogenejo se kwashize igihe nuko na ninjo numva namonye kuri televiziyo y'igihugu arimo arabisobanura yego ya ubwo nuko nkuko bimeze rero tuzagenda tumenya n'abandi cyangwa tuzagenda tumenya n'abandi ariko ntabwo bitinda nuko ari we wa mbere mu cyumba yahita agira ubwiganze cy'ama cyitora atagira ubwiganze bitamenyekana nyine nakunze uburyo amajwi yakurikiranaga yego urabona ko nibyo yarushije abandi ariko nta bya bintu byo kubona ngo buriya ku bantu basanzwe ukabona ngo impfabusa 10 20
ubona ko umuntu wese warurimo hari hari abantu bari bamufitiye icyizere babe bane babe batanu ariko nta muntu wabonye zero yego habayeho ubwo impfagusimwe impfagusa nimwe mu makuru ahari hari gutrendinga cyangwa asagizweho ari kuvugwa mu bijyanye na Ukraine ndetse n'u Burusiya ku rubuga rwa X ari narwo ari nurwe Elon Musk agira gutya akozi baba muri wino agira ibyo yandika kuri urwo rubuga kuri hando yiwe cyangwa ye aravuga ati ni gute perezida Donald Trump uwahoze ari perezida Donald Trump bigaragara ko amaze mu gihe cy'amezi abiri kugerageza kwicwa inshuro ebyiri bidakunze kuba muri Amerika se kuki muzite ebyiri inshuro ebyiri mwavuze eshatu ukurikije ibivugo hariyo ubushize bamurashe ya Thomas Crooks sibyo Thomas Crooks mu kwezi kwa karindwi nyuma yaho batangaje ko ndavuga inzego z'umutekano zabo baburijemo umugambi wa Irani wo kumwica ngo si ukugerageza kumwica se bwa kabiri n'ubu bwa gatatu bw'ejo inshuro ni nyinshi ako twa turi kuvuga ibintu bya biri feto kandi bavuga ngo byari byarangiye biri feto urumva umuntu bamubonye umunwa w'imbunda babonye umuntu yirutse kandi baravuze bati na makuru ya nyuma twafashe ibyo rero mbanzanye mu nk'iyo nshuro ya kabiri ivanzemo hagati kugira nkumvisha uburemere bw'ibyo bintu hanyuma aravuga ati uko kugerageza kumwica ni kubera iki se bitaba kuki tutari twabibona kuri Joe Biden kugira tutari twabibona kuri Kamala Harris ariko ubutumwa nyuma gato yabusibye ndetse yaje kuvuga ko ngo iposte yari urwenya amubwira umuherwe nk'uriya w'inshuti na Trump uburyo atera urwenya nk'urwo avuga ati kuki Biden bitari byamubaho ngo bagerageze kumurasa kuki Kamala Harris vice president we batari bamurasa ahubwo bakagerageza kurasa Trump ndetse no gusiba ubutumwa ubanza bifite byose ndabikubwiye yego ibyo yanditse bifite ubutumwa buremereye no kubusiba bifite ubutumwa buremereye ibyo yanditse kuvuga ngo kuki haraswa ba sibyo haraskuye aba ntibaraswe no kubatunga urutoki ko uraswa babifite mu ruhare sibyo cyangwa se ko abarasuyu bashyigikiye bariye kandi kuri uyu mugabo warashe Trump ku munsi w'ejo w'imyaka 57 yego Roth Roth we nta kwibeshya kurimo uho nta gushidikanya na guto ubu ngubu hari amashusho menshi hari ama interview twabonye umwanya wo kubikurikira none ninjoro y'ibintu bikiba abantu nk'aya ntabwo tuba twari dusanzwe tumuzi yego ariko twamumenye narebye interview ye yo muri Ukraine yo mwaka ushize 2022 yagiye muri Ukraine na 2023 yagiye muri Ukraine avuga ati rwose buri gihugu cyabaye niba cyohereza abantu igihumbi ushize karewozo usubiramo ubutumwa bwavuga ati ngiye najye ku Rwanda nashaka nkapfa ibimenyetso biruzuye by'uko yabafashaga muri mobilisation hari naka video kagiye hagaragara ngo uciye mu ijambo amashusho agaragaza uyu ngo yari gushaka abanyeshuri b'abanyamerika ngo abasinyishe biyandi kuko kugira ngo wemere kugiye kujya mu gisirikare cyamuni mu giganize nizi hari abantu bahereza impapuro inyandiko bati agusinyire uri ikintu bita signature nyine ahantu hose barabizi kirakomeye ariko araho by'umwihariko biba bikomeye azi ko ari n'inyandiko signature ibita nakeneye stamp byonyine signature bo iruta stamp ubundi undi stamp ni ibiki ngiye birabyara nani uriya hari ibintu biba bi na signature gana hano mu Rwanda mu mategeko irakomeye no kandi tutabyitaho ndosanga nk'ibi bintu uko mbona ko atari ho kashera nk'ibi bintu buri kunkoresha ibiganiro uko biboneye cyatse nazakurega nkavuga ko binkoresha ntabishaka umuavoka wanjye abe yumva erezoma nuko anari kwicanya yego oya tubatunatebyamo ariko ejo bundi bari kubitubwira abo muri grid bari kuduhugura ku mategeko n'ibi bintu tuba dukora batari ko how can you dare guhamikura umuntu nta consent form yakujurije yakuzurije for your own safety wakabaye ushaka agapapuro ka safety form
akuzuriza byakakuzuriza ejo yagira ibyo asakuza utariko wari wansinyiya ariko buryo abantu bamwashobora kubikora kanyuma akakwandikira ati kurama igice kiniki wabiyanga akakujyana mu nkiko akakubwira ati dore kano gace yarekeyemo kazanyize damages kandi twakoranye ikiganiro bimeze gutya singe abantu ngo bajye muri ayo matiko sinyatire ibi ari ikintu gikomeye unakunganira kuri ya uyu mugabo rero muri Amerika naho yarabikoze nabibwiye abantu kare yagiye arwana no gushaka abantu benshi yajyana kurwana ku ruhande rwa Ukraine umuntu wayobowe n'amahame ya Joe Biden na Kamala Harris usanzwe afite ukwemera kw'ibyo bakora ushyigikiye ko intambara ya Ukraine ikomeza kubihuza nta kosa ririmo sibyo Elon Musk ibyo yakoraga mu mvugo arabihuza ubushize abantu bujya kure umuntu nawe afite ibintu byo kwanga Trump hari ibintu byinshi biguhuza gusiba buriya butumwa mbona Elon Musk no kubushyiraho yari yibagiwe ikintu gikomeye nicyo yibutse ari nacyo nita message iri mu kubusiba ako yavuze ko ari urwenya nyine nibyo yavuze ariko ibyo ni mind game arakubeshye yatekereje kuki ari cyo n'umwuko uhari turi ku itariki 15 z'ukwezi kwa 9 16 sorry harabura ukwezi kumwe n'iminsi itagera kuri 20 kwezi kumwe n'iminsi 19 niba ntibeshye kugira ngo amatora abe muri Amerika sibyo yego muri icyo gihe amatora agiye kuba muri Amerika ugakoresha iyi mvugo uri umukire wa mbere muri Amerika niba ntibeshye ubanza Mars Kelly ngiye guca kuri ba Bezos na wa wundi ubanza ari umukire wa mbere yego ni nabo ubushakashatsi bwerekana ko azaba umukire wa mbere mwisi uzuzuza trillion umuntu uri mu bayoboye kampanye ya Donald Trump umushyigikiye yindosinze Trump ufite isezerano ryo kuba azagira inshingano ahabwa mu butegetsi bwa Trump tweeting nk'iri ishobora guteza violence ishobora gutuma abantu bihorera gaswa rya Trump. Sha gutuma abantu batekereza batari kuziko mugani w'abajene aturabuye. Kuki Biden ataraswa? Kuki Harris ataraswa? Ejo ajye kono kona hari umurashi. Bivuye kuri iriya tweet. N'umuherwe. None ibyo byamara kuba ejo kasanga agiye kuririmbirwa yandirimbo bitagishobotse. Nicyo ngicyo abayatekereje. Ntabwo nari namuvaho uyu nguyu nyuma yo gusiba ubwo butumwa. Hari ubundi butumwa yasubizaga noneho asubiza ubwa Donald Trump. Kwibutse n'abantu ko Trump asubiye kuri X vuba. No mu byatumye umugabo ayigura n'uburyo ababajwe no kuba abademokrate mu gukrakinga Donald Trump mu kumukubita hasi no mukumurangiza bakuyeho YouTube channel ye bakuraho Instagram account ye baramubaninga kuri Twitter imbuga nkoranyambaga hose na Facebook. Noneho uyu mugabo aguze Twitter byamusabye kwinginga Trump ngo ayigarukeho. Trump ubundi yari yarikoreye urubuga rwe narwo rwatangiye gukurikirwa cyane n'abanyamerika rwitwa Truth Social. Niwo kuvuga ngo yewe here we don't talk politics. It's all about truth. Umugani wa baba bavandimwe bati bit truth be told. Yego. Hano no kuri. Sibyo? Ibyo rero mu byatumye uriya mugabo ayigura miliyari 40 z'amadolari kugira ngo X hinduka ahantu haganirirwa ukuri nta bintu byo gusensaringa abantu. Trump yayigarutseho uyu mugabo ni naratumye nyiri Facebook, nyiri Meta, ifite Facebook, ifite Instagram, ifite WhatsApp, ifite na Threads, Mark Zuckerberg nawe akomorera Trump. Usawe ntibirasobanuka neza nimba mu matora ari inyuma ya Trump. Ariko Jeff Bezos uyu mugabo na bamwe mu bakire bandi muri Amerika bakomeye bari inyuma ya Trump. Na Jeff Bezos buriya na warimo mukire wa kabiri ku isi kuri ubu ngubu. Ubwo n'abakire babiri ba mbere ku isi bari inyuma ya Trump. Na mbere muri Amerika? Elon Musk ni uwa mbere muri Amerika akaba n'uwa mbere mu isi.
Eh okay good. Urakoze cyane. Uko turi kuvuga ibintu lokali. Iramaze nkumvise influence y'ikiremo mu mukire wa mbere kwisi. Kwisi ni umukire wa mbere muri Amerika urakoze. Uko ashobora no guturuka nyina handi. Hari giye hari ubu hari mu Faransa ujye ukunda kubivangamo uba mu bintu by'imideri cyane. Imba yitwale. Simbyibuka neza. Ibyo nashaka kuvuga rero gusa nuko nashaka ngo mbabwire ko agarutse kuri Twitter cyangwa X vuba hangaha nyuma yo gusiba ubwo butumwa kwa Elon Musk hari ubutumwa bundi yagiye ala ibyo bita retweet cyangwa ni quote ariko ntabwo ari ubwa Donald Trump nkamuzehe kandida perezida n'ubwa Donald Trump Jr umuhungu we ayashyizeho ubutumwa avuga ngo ikintu kigoye cyane kuri njyewe ni kuba ntabasha kubona amagambo nkoresha nsobanurira abana banjye batanu bakiri bato uburyo radical leftists abahezanguni baba demokrate bashaka kwica sekuru bashaka kwica sekuru nibindi byinshi cyo nashaka ngo ni cya Elon Musk. Elon Musk arashize nk'isaha n'igisha sibyo ubwo butumwa twavugagaho mu kanya ariko ahita akora quote kuri ubu ngo aravuga ngo the incitement to hatred and violence against President Trump by the media and leading Democrats needs to stop. Vuga ngo kubiba urwango ndetse na kubiba urwango rwibasira Perezida Trump urwango n'urugomo rwibasira Perezida Trump bikozwe n'itangazamakuru n'abayobozi bakuru mu bademokrate bigomba guhagarara bikeneye guhagarara bikwiye guhagarara. Arashimangira still ko Trump yangwa muri Amerika. Ntabwo yangwa muri Amerika, yangwa n'abari demokrate ariko ni muri Amerika nyine. They have influence muri media mu itangazamakuru bafite mu influence. Niyo mpamvu za polisi ngo twagiye tubona harya ngo bakoze za kiraga kamara ko zatangiye no kusubira inyuma ko narabikubwiye ko ari ikibazo cy'itangazamakuru zikorwa n'itangazamakuru. Nk'uyu munsi hari Paul nabonye nuko nyine zose mba nzi impamvu yazo yivuga ko ahubwo Trump ari imbere ya Kamala Harris inshuro 8 ku ijana by'inyongera nyuma yuko Kamala Harris abaye endorsed n'uyu muhanzi bamwita gutoka gakobwa andaririmba neza ati umuhanzi uherutse ku endorsinga Kamala Harris yitwa nde ndaza kumwibuka ariko yego uzi kuririmba rwose ndamuzi ariko Trump yagiye kuri Truth Social yiwe kumusubije atavuga kamwanga sibyo gukomeza tutagize ko kandi yaba ari nka Miley Cyrus cyangwa Katy Perry biba byaje vuba cyane. Ibintu biraryana gusa ari mu bagore bakunze yego ariko ndaza kumwibuka icyo nzi cyo nda ni Taylor Swift rwose ngo endorsement ya Trump kuri Taylor Swift endorsement ya Kamala Harris ikozwe na Taylor Swift yongi aho kugira ngo itume Taylor Swift akurushaho gukundwa nako Kamala Harris arushaho gukundwa yemugabanyirije igikundiroho 8%. Bamwe bakavuga ko iraza kugira ingaruka kuri Kamala Harris ndetse no kuri Taylor Swift kubera iki Trump yahisaza ibyo nemera nibyo kuri Taylor Swift kurenza ibyo kuri Kamala Harris. Trump yasaza kuri Taylor Swift ahita ajya kuri Truth Social yandika ngo I hate you Taylor Swift akuko nyine I hate you umuhungu wa gakopia gashyira kuri Facebook, Instagram na X ati ndakwanga Taylor. Trump erega ni umuraperi. Trump ni umuraperi. Ntabwo aganira mu migani. Ntabwo asinzira ngo ibitotsi abibure.
ntabwo yisanga yakunze umuntu atazi cyangwa ngo arare ku marembo y'ijuru aho yuriwe naramwemeye rero ari ku marembo y'ijuru akagaruka afite ibintu byaho byose abizi byanyeretse uburyo abanyarwanda turi abatasi kuko yerekanye ikintu cy'uko yapfubye mu maneye kuteye ubwoba nabashije kuneka mu ijuru yageze yasanga bwije bakinze arangije agaruka ibintu byose bibera yabizi yabonye imana na noneho amaso ye ari hanze ariko ikikwereka ariko marembo y'ijuru ikikwereka ko ari umuhanga kandi no mu ijuru bamukunze bamwizera niyo mpamvu ubona imbuto z'ijuru zihorana cyane banamuhaye intashyo azanira abakunzi b'umusaraba urabihuza huje eh uri ni mubi mubi cyane rwose afite impano eh wabaga Trump uburyo ki watari indimi oya ntabwo ari indimi ntabwo ari indimi Trump ni pifra ni buriya ni uyu muhungu wundi bamwita gute wo muri generation nshya se wa Trump urayo se buriya twa eh Trump se si kimwe bahita bakubwirira aho ngaho ariko nimvuga ibyo utagira ngo ni ugutukana ni kuvuga karakta n'imigirire y'abantu b'injyana abantu baririmba injyana zituje n'iki bazwiho ku kwihangana abaraperi bazwiho ko badakina which is not bad umutokoje oya it is not bad nemera ko urutoki ruje rushaka kugukura amenyo kururuma bitarimo amakosa menshi kuko nubundi ni umwihorera nge sinabishobora bajya bavuga ngo iyo zirete zikiruka nakongo iyo zirutse ngwe zimotsu kwiruka ngo zikurya ibitse nge rwose mba myumva gutyo rero wese abikora gutyo bishobora kuza kugira ingaruka ariko ibyo Musk avuga byo birakomeye Musk kare mu kiganiro abuga impamvu Trump bashaka kumwica nibagira ikindi kintu buriya uzi neza ko John F Kennedy yishwe na CIA ibyo nta nubwo bikiri dutese cyangwa se dutable nyuma yo kuba yarishwe na CIA umwuzukuru we urabizi ko yemeye kuberereka ngo Trump yiyamamaze hari umuntu wamwishe nyirizina Lee Harvey Oswald ntabwo amazina ye nyazi nimugeze kubisoma icyo nzi nuko nawe yapfuye Lee Harvey yego sibyo birangiye Trump yamuhaye isezerano ko uko kuri azagushyira hanze uko byagenze ibyo nabyo biteye ubwoba abantu ba CIA bituma nabyo biri mu bituma bashaka kurangiza Trump ukongeraho iby'intambara n'ibindi Trump agenda bambika ubusa niyo mpamvu bashaka kumurangiza barushaho kwiyongera yego uvuze ngo kuby'intambara perezida w'igihugu cya Kazakhstan yitwa Kasim Jomart Tokayev yakiriye Olaf Scholz ni ishanseriye w'Ubudage ubwo ni uburyoboye Ubudage ariko bimwe mu byo bavuganye mu magambo ye Tokayev perezida w'igihugu cya Kazakhstan I am quoting Russia is militarily invincible mu buryo bw'igisirikare uburusiya ntibushobora gutsindwa ntibuhangarwa further escalation will lead to irreversible consequences gukomeza gutuma intambara yaguka nta kindi bizatera usibye kuganisha ku ngaruka zidashobora kuvaho zidashobora gusubizwa inyuma zidashobora gusibangana ko wakoresha kose uyu ni perezida w'igihugu uri kubwira undi mukuru w'igihugu bamaze gusinya n'amasezerano 10 arimo y'ubufatanye ariko akamwibutsa ko Burusiya mu buryo bw'igisirikare muri invincible aba perezida babiri abayobukuru b'ibihugu babiri bari kuganira banahanganye n'igihugu cy'Uburusiya ntabwo Kazakhstan burya bahanganye ahubwo ikintu gihari Kazakhstan na Azerbaijan Amerika irashaka kubomora ku Burusiya birya bihugu byo n'inshuti n'Uburusiya baranabana muri CSTO ni bihugu rwose byanze kuva ku Burusiya ariko Amerika iri gukoresha ibifaranga byinshi ifite igashaka ku ibyo bigo kubiteranya no Burusiya buriya Kazakhstan not Azerbaijan Armenia niyo navugaga Armenia Amerika yashatse kubateranya inyuze muri iki gihugu Putin aherukamo Azerbaijan sibyo bafitanye ikibazo na Armenia
none America igaca muri Armenia kugira ngo iyereke kirengana kandi Urusiya ari cyo bwagakoze noneho bayoboka America. Na Kazakhstan nubirebe urasanga ni deal zigamije kuyomora ku Burusiya. Kazakhstan rero ikabamare bagakorana ikikabibwira iti aha muko mnacheza na moto. You are praying with fire as if you don't know that fire burns. Rwose umuriro uri kuza mugahobera nkaho mutazi kutwika. Ntabwo ariwe wa mbere ubibabwiye. Victor Orban yarabivuze. Donald Tusk wa Polonye yarabivuze. Nubwo ntabona imyitwarire yihinduka. N'abakuru b'ibihugu benshi cyangwa se abakomeye bamaze kubivuga. Mushuti wawe ushinzwe itangazamakuru muri Pentagon yarabivuze. Pat Ryder. Yababwiye ati rwose nta kintu gihari, ni benshi bamaze kubivuga. Ariko bijyanye na maguyi, bijyanye n'abaheza ngo ni bari muri iyi ntambara, barayishaka ku kibi cyose. Hegize intambara zose ziba kubera ko abantu batumva. Iyi ntambara yakabaye yararangiye. No kuyirangiza iroroshye kurenza M23 na FARDC. Ni ukuri ntabwo nkubeshya. Iyi iroroshye. Ariko abantu ntibashaka kuyumva. Zirantwaro se zagurishwa hehe? Aha! Maguyi ya mbere ni ubwo bucuruzi bw'intwaro. Burimo ruswa, burimo ibintu byinshi. Zelensky noneho ntiyakwibwiriye ati reka mubwize ukuri. Tunakosore twakozemo akayereri. Navuze ngo Urusiya buraba bufite intwaro imwe. Intwaro 17 zihanganye n'imwe ya Ukraine ntabwo ari byo. Ahubwo ni intwaro 10 Ukraine. Ukurikije ibyo Zelensky atangaza. Yego yavuga ngo ntashobora kwekipa nibura brigade 10. Brigade enye muri 14 za ngombwa. 14 za ngombwa. Yego. Yego. Ni ukwibeshya bya calculations. Bihanganiye imibare se. Ni ukwibeshya bya calculations. Nabitekereje ikiganiro twamaze kukirekura. Ubwo niba wagikurikiye nyine sava ubwo ngaho tuze kubibanamo. Abantu bagiye babibabwira Zelensky mibare avuga ko babyivugiye nawe ko nta ntwaro suka intwaro ari nyine se Amerika ibuze intwaro mu buryo bw'abasirikare sugira ngo Zelensky ntabo bafite nubwo benshi bapfuye ubusko ikirena ari igihugu cya gatanu ifite noti cy'atandatu mwese gifite abasirikare benshi ukurikije imibare yo mu kwa mbere 2024. Ibihugu bifite abasirikare benshi ni Ubushinwa, ni Ubuhinde, ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ni Abarusiya, ni Korea y'Amajyaruguru, ni Ukraine. Ibyo bihugu bifite abasirikare benshi. Uretse ko iyo bigeze kuri reserve, Abarusiya n'Abashinwa n'Abahinde bagira abarizavu benshi. Bagira n'abarizavu benshi kandi hari abarizeriviste nabo bari abantu bakarisanda bafashe umwitozo ukazi batari n'aba bandi ba kuvuga ngo yavuye mu gisirikare agiye kuko washaje umusirikare w'umukamirifu wibereye hari uri kuragira inka cyangwa ejo babwira ati ariko haduye amekuya bati usijari na mina kuya ibyo ibisa nibyo mu Rwanda batangije cyagiye twanabwirutsa hanga bavuga ko bagiye kujya binjiza abantu abasirikare bo mu mutwe wa reserve force hatarova ngo nuko ngo bavuye mu gisirikare ngo no recruitment ya reserve force ariko ngiye nk'abajene nabagira inama ngo nugira amahirwe ukajya kuri iryo kosi ry'abareserviste uzitware neza ukore cyane ushobora kujya muri abareserviste ukabona bakugiza ahubwo special force reactive special force cyangwa ahandi uvuze kuri ibyo ngibyo mpita numva byanjyana ku nkuru y'iteka rya perezida w'Uburusiya Vladimir Putin. Abasirikare iriteka ryo kuri uyu wa mbere perezida Putin yamaze gushyiraho umukono rirongera abasirikare nibura 180,000 mu ngabo z'Uburusiya. Ni igikorwa kizatuma umubare w'abasirikare bari active bagera kuri miliyoni nibura 1.5. Hakaba n'abandi basirikare bazaba ari reservists nuvuga ngo bose hamwe n'abasirikare miliyoni 1.3 miliyoni 1.5 aribo bari reservists aba bari active nako bari active rakoze
narimbicuritse niteka rizatangira gushyirwa mu bikorwa cyangwa kujya mu ngiro ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 12 uyu mwaka. Ibi ntabwo ari inshuro ya mbere sini ya kabiri kuva intambara yo muri Ukraine yatangira yongere mu rwa basirikare yasinye iteka cyiteka ryo kwabasirikare biyongera. Ibi ngibi bisobanura iki? Hari abantu bashobora kuvuga bati wasanga basirikare bari kumubana bakya byacitse cyangwa cyose cyuko babaye bake. Nabikweretse ngo bafite abasirikare bangahe ibyo doze tubarase. Ibi biratuma bagira miliyoni 2 n'ibihumbi 300 baze abari active n'abareserviste. Yego. Abwo bishingiye ku kwitegura intambara y'igihe kirekire. Ku kwitegura intambara ngari. Badabona kahi bihe bigana hashobora kuba intambara itandukanye nihari. Usubije amaso inyuma Urusiya bwiyumva nk'igihugu kiri invincible nk'uko perezida wa Kazakhstan abivuga. Badabishingira ku mateka, badabishingira ku ntsinzi bagiye bagira mu ntambara zitandukanye, badabishingira kuri spirit iranga abasirikare babo ariko batakaje abasirikare undi muntu atigeze atakaza. Mu mateka y'isi utumva izo ntsinzi zose ari foto abantu igitrendinga y'umugabo wo mu boxer. Ijisho rimwe ryasohotse irindi rigera ha umunwa wabyimbye hano yambaye ya mikandara babaha nk'ibihembo yuko itwaye neza yazamuye akaboko nk'uwatsinze. Uwo munsi bakandikaho bati niba uyu if this is the winner imagine the loser. abari muri ambulance. Putin rero nawe arabizi ku Burusiya bwagiye buhatakariza. Kandi cyatumye buhatakariza bwabaga buhanganye na opponents bafite imbaraga muri ibyo bihe byashize. Bwatakaje bwari buhanganye n'Ubudage. Ubudage bwaga bufite Ubutaliyani. Mutabona Ubutaliyani bw'uyu munsi byaranze Ubutaliyani bwa Mussolini ntabwo bwavugwaga. Cyari igihugu gikaze. Bivugwa ko banatungaga support ya Franco. Ibyo yego hari Uburusiya bw'icyo gihe bwarahungabanye ariko buratsinda. Abasirikare bwatakaje baruta abo bufite uyu munsi abo bwapfushije. Iriya ntambara ya Kursk yonyine bakubwira ko yaguyemo abasirikare miliyoni 5. Abarusiya bo ntibabyemera bakubwira ko nako abo mu burengerazuba bw'isi bavuga ko muri rusange ari Uburusiya bwapfushije mu ntambara yose ku Uburusiya bwapfushije miliyoni 27. Ntabwo ari mu ntambara ya Kaskari ya kabiri y'isi yose n'ubwo n'umugenda abo murengerazo bavuga ko abo baguze izi ntambara yose ariko Rusiya bwapfushije miliyoni 27. Ariko ubwo ni total population b'abasirikare n'abasivili. Yego n'abasivili yego. Uyu munsi rero abo basirikare bufite ni miliyoni 2,300,000. Abo kugira bave mu miliyoni 27 urumva se byatwara iki. Intambara iramutse ikomeye rero iyo decree yanahinduka bana drafting abandi benshi cyane. Ariko ibyo kubikora ni na message kubo bahanganye no kubabwira ngo twebwe turi kwitegura imyiteguro ntirangira. Kandi niba urebye ibyo bari gukora ntabwo imyiteguro irangira ntabwo ari brag. Buri gihugu cyose bafitanye umubano n'ufatanye mu bya gisirikare bari kujyayo biteguye kurwana intambara nyinshi. Kare bigaragambyaga barakaye ngo Ukraine iri kujya kurokirita abasirikare muri Syria. Shoigu ubu nihari. Shoigu yahise ajya muri Syria. Ni Lavrov wabivuze twabigarutse. Lavrov we yitotombaga avuga ati bari kujya kurokirita muri Idlib. Muri Idlib muri Syria. Shoigu yamaze kugerayo muri deal za gisirikare. Kandi ubu avuye muri North Korea. Muri North Korea. Aho biza kureba intambara ya Ukraine n'Uburusiya ariko bikanareba n'iya Israel na Palestine. Bino ntibabyirengagize kuko ubu hari inama ya UN Security Council igomba guterana yiga ku bya Israel na Palestine bisa nko bimeze nabi. Israel ishaka gutera Yemen kubera bya bitero bya Yemen byejo. Israel iri gusaba Amerika iti kugira ngo dutuze noneho nimushyire igitutu kuri Afrika y'Epfo ireke ikirego iturega cyuko turi gukora genocide no kuvuga ati byo muturega nibyo natwe turabizi ko ni mu bivanye muri kubivuga cyane. Habari ibintu byinshi intambara ubundi iyo yakazubibonera muri diplomasi. Diplomasi ni hit sure. Olaf Scholz ajya Kazakhstan, Shoigu ajya Syria, Zelensky ahamagara hasurwa na David Rami na Anthony Blinken. Putin avugana n'uyu ahita yakira minisitiri w'ubanyi n'amahanga wa Korea ya Ruguru. Kandi intambara y'amasasu
uyibonera mu buryo diplomasi imeze. Ariko uravuze uti uku gushyira abasirikare benshi no gukora ama decree menshi, kuko ndavuga ngo menshi kubera ko no mu kwezi kwa cyenda umwaka ushize yari yabikoze. Yabikoze. No mu kwezi kwa gatatu yatanze kwa kenewe abasirikare 150,000 mu gihe cy'amezi atandatu baboneka mu munsi umwe. 150,000 arawunda aho ngaho. Nuko kwereka ko ari benshi. Kuti bari kwitegura ni ikimenyetso cyo ko bari kwitegura intambara y'igihe kirekire kubereye. Nabwi ngiye se yabayinda kurangira. Ishobora kurangira tujya mu yiruta. Ikaba kwaga kwishyushya ari wa map tujya mu yiruta. Nubundi erego utandi nitangira kurwana n'ubusiye ikirene izabirangiye. Nta nubwo tuzongera kuyivuga tuyishaka hiki. Tuzajya none icyo gihe bimwe nge mbabwira ngo ntabwo ibintu byo ku rugamba tubiganira cyane ngo turabireba tukareba ibiganirika. Oho icyo gihe nibyo gusa tuzajya tuvuga da. Ntabwo tubyifuza kiba ariko nta kundi muzajya mubimenya. Kuko ku munsi umwe hazajya hagabwa ibitero mu mijyi nibura 50. Wenda utani yagabye ibitero mu mijyi 25 y'Uburusiya n'ibihugu bibushyigikiye. Uburusiya n'ibihugu bibushyigikiye nabyo byagabye ibitero mu mijyi 25 ya OTAN na Ukraine. Cyo tuzaye tuzitwite tuyibabwira iyo mijyi, tubereke ibyangiritse, tunabibabwire duti mu buryo bw'amafaranga Uburusiya yahombyaye. Yahombyaye aba bantu, ye nahombyaye amafaranga. Yego. Hari hari ibintu bita shamanism. Yego. Shamanism ni nk'imigirire inyobokamana cyangwa ni practice religious, ni imigirire y'ubupfumu mu banyapolitike. Shamanism na n'ubupfumu umuntu yabita byita ubupfumu n'ukuvuga ngo bakora practice y'icyo bita shaman ni nkuko ni imigirire ya religion ibihugu bimwe na bimwe bifata bityo ku buryo bavuga bati twebwe dushobora kuvugana n'abakurambere ibyo bikaba bishingiye ku mateka y'igihugu ya kera cyane mu by'iyobokamana ryabo rya kera cyane ni nkuko tubishyize muri context yo mu Rwanda bavuga ngo abantu baraterekera cyangwa bajya kuzikura babo ni practice cyangwa gushika. Yes, urakoze cyane. Ni practice ziri religious. Tugiye kuvuga rero ngo mpamvu nayo nkoresha ijambo rigari mu bupfu. Yeah, okay, it's okay. Nabyo ntacyo bitwaye kuko nabyo bifite buri icyo bisobanuye abantu babizi barabizi. Si ugutukana, si ukugira gute, ahubwo muri bibiliya bibamo bazajye mu gitabo cyo cy'abami niba atari ugutegeka kwa kabiri basome inkuru za ba Elisa na ba Eliya barebe uko byagenze kugira ngo Dawidi asimbure Sawuli ku bwami aho byavuye n'uburyo Sawuli yananiranye nimba nta muntu mu bantu bari barakoreye Imana wabonekiraga Eliya ari umwana cyangwa bakaza kubyutsa Eliya ngo ajye kubasobanurira hari ibinumba ntibuka. Impamvu nari mbivuze uvuze gutyo nuko nge ntabwo ari uko nzi ko ari bibi no ariko nuko ukuntu abantu muri iyi minsi bameze most of the people ntabwo ari bose uravuga ngo ni ubupfumu agita agashigwa kikanga ati Putine nakundaga yagiye kurabiza akikanga gutyo ubupfumu kagira ngo ni ikintu kitabaho nka basekuruza babasekuruza kandi nibyo babagamo nibwo buzima babagamo bakabaho imyaka 120 bakitahira. Icyo nashaka kuvuga ni iki, iyi shamanism hari muri Mongolia kiragiye gukora gusura buriya iyo practice irahari cyane kuriyo abantu bajya kubaza bati bite tubiragenda bite dukora iki. Nanone nabonye abantu ruzindo kwavuga ngo nubwo mu bintu biri diplomatic yari yagiyeyo probability yo hejuru ngo yari yagiye kuri aba bashamanize ngo kubabaza ngo nuclear weapons twazazitera ryari se twazitera kirebera abakuru ngo yari yagiye kubabaza ibintu si uguhara bikuye umugabo urabikesha icyo kinyamakuru ko babantu bahita baza ngo ehe ngo muratubesha. Ni igitangazamakuru cyitwa Charlotte Observer nicyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuba byo guharabika byashoboka ku ruhande rumwe ariko ku rundi ruhande uriya abahanga mu kubeshya baguha kuri 80 bakakubeshya 20 kandi iyo 20 ikaba ari ihindura ibyo utekereza nabyo babeshye baba barebye impamvu zikunda ndakubwira impamvu uriya Abarusiya benshi
bakomoka Mongolia na abaslavu abandi bakomoka Mongolia na abantu bafitanye amateka ahubwo mu ntambara abarusiya bagiye bigarurira abamongoli yego na abantu bafitanye isano rero Putin ashobora kuvuga ati reka njye kubaza bari abantu niba Imana zaho zitandakariye abo bantu bararaguza munsi y'urugorega nuko tubaza umuturanyi munsi abazungu bararaguza batazakubeshya nuko bo bupfumu bwabo buteye imbere atari nk'ubwacu kandi bo banabukoresha mu byiza twe tukabukoresha mu bibi twe tujya mu cyambara na cyambara na jado muri iki ateze ushaka iki sha mumbirindurire mukubita inkuba ntabwo ari iyo wajya kwibariza uburyo bajya mu isanzure uburyo bakora kirimbuzi uburyo bavugana n'ibivejuru uburyo yivuri gutera imbere namwigiraho ntebye aha pana kumuca imitsi urumva ariko twebwe twita tubara njye nahoze mbibwira umwe mu bakinnyi ba hano mu Rwanda w'umufiti wanjye ndavuga ni igituma ubupfumu bwanyu n'amaruzi yanyu mbyanga ntabwo ujya kugura ibitego ugura kubuza undi kubitsinda ngo ubitsinde wenyine ngo agire imvune ihoraho huya genda ugure gutsinda ibitego 40 nimba watsinda 30 none nibeshya nawe akagura 45 ujye kugura 70 iyo ni competition isanzwe ibyo bitwaye iki urajya gushyira umuntu amazi mu mavi sinabwo umva ko bibaye bibi ubundi byabaga ari ibyo umuntu akagura ko nta gitego bamutsinda nta muntu abujije gutera bakagura imbaraga zituma nyine umugera imbere akakwa ku mupira abanyibwo bupfumu bakora bageze aho babaza inyenyeri rero mu magambo make ntabwo nahamya ngo Putin yari yagiye kuraguza ariko sinanabihakana ko ndabisika abazungu baraguza kandi cyane ahubwo baraguza bigezweho nyine re politisiye ngo benshi baranabikora cyane cyane abanyapolitiki bararaguza cyane nge mu Kagera nisuriye inzu Habyarimana yaragurizagamo irahari kandi ibyo ntabwo ari propaganda na n'uyu munsi tongo ryayo ntawe urarisenya muri pariki y'Akagera yarasakambutse hanze yarasakambuye n'umuyaga ariko iracyarimo meruko kitse bayisenyu bariko muri 2020 ubwo nibwo mperuka muri pariki y'Akagera inzu yari ihari imyaka inishize icyo gihe na mbere ye abanyapolitike bamubangirije hari umupfumu ukomoka muri Tanzania abanyarwanda azi ngo ni umunyarwanda utari umunyarwanda yitwa Nyirabiyoro hari akarwa kamwitiriwe mu kiyaga cyitwa Ihema bajyaga kuraguza si ibyo ahubwo ibyo bintu reka tuzabikora abanyapolitike no kuraguza ntibitandukana ntabwo ari bose hari abasenga bemera Imana bakayemera mu buryo bwabo ariko abanyafurika kwemera Imana ahubwo no kuraguza sinzi aho bitandukanye mu igihugu cy'Ubushinwa iki gihugu aba Coast Guard cyangwa se abashinzwe kurinda imipaka ariko y'amazi inkombe inkengero yego inkombe z'ibiyaga z'inyanja ibintu nk'ibyo ngibyo bohereje ubwato bubiri cyangwa bavuga amato bohereje amato y'intambara abiri ngo ajye gufatanya n'ay'Uburusiya bagenzi babo n'ubundi bashinzwe nk'iby'abangaba Coast Guards bashinzwe ni mu myitozo ariko na patrol ni myitozo exercises ariko na patrol kugenzura inkombe z'ibyo bihugu urabona ko bihana imbibi bagenzura inkombe z'ibyo bihugu ni mu minsi yashize twaze tunabona ko hari drills bafatanyijemo Ocean 2024 zirimo amato 400 400 personnel ibihumbi 90 mu myitozo bahuriyemo aba Uburusiya n'Ubushinwa baritegura gusangira intambara nge nabyemeye neza mbibonye ejo bundi yete na General Ray Hay umushinwa ari kuvuga ati we will crush American soldiers nibaramuka batinyutse ku deploying mu marembo yacu arenga hanaseka aravuga ngo kandi ibyo tuzanabikora niba deploying nibatera igihugu cy'inshuti nese nshyira hakadoma njya kuryama Ubushinwa n'Uburusiya baritegura kurwana na Amerika bari hamwe biri no mu bintu bituma nyine ubona ibihugu bihangayitse niyo mpamvu za Polonye ziri kuvuza induru abataliyani bavuze induru bafite ubwoba bwo kubona ibyo bimasa byombi biri kubaviraho indimu bazahurira bagomba guhurira imyitozo ndetse ni patrol muri North Pacific Sea ni mu nyanja ya Pacifica y'amajyaruguru hanyuma Amerika ntabwo ikora kuri Pacifica cyane gusa se
ikoraho cyane aho Pacifica ni nyanja nini cyane ku buryo ikorwaho n'ibihugu byinshi byinshi Amerika nayikoraho rwose nuko nko bimwe ndetse ni North Pacific si hafi ya hariya ni ha handi n'ubundi Amerika n'uburusiya bahanira imbibi hepfo gato ya Bering si abantu bazi bya geography ngo bahita babyumva. Ive ndagushimiye cyane kuri ikiganiro cy'aka kanya wakoze cyane yego.